稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏萨yashimwe ndabasubije mwese bari mu nzu y'Imana ndabasubije mu by'Imana nyuma kuri Kizere TV mwese ndabasubije mu izina rya Yesu amena tweze mwanya mwiza uyu munsi wa Padre Dr. n'umunsi ukomeye cyane n'umunsi abemera Kristo twese dukwiye kwishimira cyane kuko kuri Padre Cote niho itorero rya Kristo ryatangiye kuri uwo munsi nyine niho itorero rya Kristo ryatangiye umwuka warayimanukiye intumwa reka dusenge urakoze mwami Yesu kubwira ijambo duhaye kuri uyu munsi wa Pentekoti ndakwinze kugira ngo uze wigishe buri wese kandi buri wese abashe kunguka n'inkingi y'ubwoko bwawe nzi ko abafite ibyifuzo bitandukanye buri wese mwami ubere igisubizo ku byifuzo byose afite kandi ngiye gusabira abarwayi ngo bakize ndabingingiye mu izina rya Yesu kandi mbaye ngushimiye ngwino rero bana natwe mu ijambo ryawe tunezeze buri wese uhaze umutima we mu izina rya Yesu amen uyu munsi ni umunsi wa Pentekoti Pentekoti nziza kuri mwese mwese Imana ibahe imigisha uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane umunsi wa Pentekoti usohoye nyuma tugira intumwa igice cya kabiri umurongo wa mbere umunsi wa Pentekoti usohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro ururimi rukajya ku muntu wese muri bo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga ni umunsi wa Pentekoti uyu munsi wa Pentekoti ni umunsi ukomeye cyane Imana yahaye ijambo rikomeye cyane kuri uyu munsi wa Pentekoti ubundi uvuze umwuka wera ushaka kuvuga mu by'ukuri Imana kuko Imana ni imwe mu butatu Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera. Mwuka Wera ni umupersona umwe mu bapersona batatu bagize Imana imwe. Arakomeye cyane, mujye mwubaha Mwuka Wera kuko arakomeye. Iyo umuvuze, uvuze Imana. Ubundi buryo uvuze Imana. Uyu munsi Imana yampaye ijambo riganisha cyane ku mbaraga ziboneka iyo Mwuka Wera yakoze. Ndifashisha ahantu habiri ngiye gusoma hagufiya noneho mbabwira icyo Imana yantumye uyu munsi Luka ibice bitanu umurongo wa 24 katuwasome haravuga ngo ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabara abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe Luka 5:24 dusome no mu byakozwe ntumwa 3:6 Petero aramubwira ati ifeza n'izahabu ntabyo mfite ahubwo icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende aya magambo n'amagambo Imana yampaye ngo mvugeho uyu munsi ku munsi wa Pentekoti umunsi umwuka wera yigaragaje akaboneka intumwa hakaboneka impinduka ikomeye cyane kuko ubona intumwa zari zimaze iminsi mu bwoba bavuga bati umutware wacu Yesu baramwishe none ubwo nitwe dutahiwe bajya kwihisha ariko kuri uyu munsi wa Pentekoti ibintu byarahindutse kuko intumwa zaratinyutse uyu munsi tuvuze kuri Petero wari muri abo ngabo bari bafite ubwoba cyane ariko Petero amaze kuzuga umwuka wera yahamirije rwose imbere y'abatambyi bakuru n'abandi bose barwanyaga Yesu arababwira ati wa wundi mwishe
mukamubamba ubundi we ndi guhamya uyu munsi wa wundi mwishe ari we Yesu mukamubamba agapfa akazuka ubundi we ndi guhamya wa wundi Petro agira ngo ubwoba nyine urumva ko yashize amanga ari kuvuga ati ntago mbatinya wa wundi mwishe avuga ko bamwishe nabahamya ati nimwe mwamwishe ariko yarazutse kandi ni we ndi guhamya uyu munsi uyu munsi Imana yampaye ijambo rivuga ku bitangaza bikoreka y'umwuka wera aje gukora ikintu haboneka imbaraga zikora nyine kuko imbaraga z'umwuka wera zirigaragaza hakaba impinduka abantu bakabona ko Imana ikoze ikintu aha nasomye ubwa mbere ntabwo nasomye hose kuko byatinda ariko Yesu yari yakijije ikirema none agikijije haba impaka abantu baravuga bati se ni gute uyu nguyu yihaye kuvuga ko ari Imana ko ari nk'Imana tubajije gato ngo twasomye aravuga ngo mu kwinjira na kabiri aravuga ngo maze Yesu amenya ibyo biburanya arababaza ati muri buranya iki mu mitima yanyu icyoroshye ni ikihe ari ukuvuga nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa nti byukugende ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe Yesu we nk'Imana yari afite imbaraga nyine zimwuzuyemo nk'Imana imbaraga zo gukora ibitangaza nk'Imana ariko abantu bakajya gupinga Yesu bakajya kumusuzugura bakavuga ngo uriya ni mwene Yosefu na Mariya ntakajya dukanga ntimukajya mumwumva ni umuntu nkatwe yigize te noneho aha ngaha avuga ati rero ati abwiye ikirema ati ubabariwe ibyaha niho abantu bahagurutse bati noneho ntabwo tubyihanganira rwose noneho ageze avuga ko ashobora no kubabarira abantu ibyaha kukigereranije kukiyise kuki yakoze ashatse kuvuga ko ari nk'Imana kuki yakoze ibintu bigaragaza ko yaba ari nk'Imana abantu barahaguruka barajujura mu mitima Yesu yaba yabibonye aravuga ati se icyoroshye ni iki nibyo baze kubasomera none aha none ntabwo cya kirema ati sha ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe ugende utashye urumva ntabwo Yesu yategurusiye n'ikirema ngo kibwira ati ngo ase nk'uwinginga ngo ase nk'unegosiya asaba nk'undi muntu wundi ari kwinginga ngo ase nko mbese nk'ugaragaza ko nawe ibyo ari gukora mu by'ukuri afite ahandi hantu arimo kubikomora ahandi nawe akaba afite ububasha yenda ari gusaba ahandi hantu yabwiye ikirema ati sha ndagutegetse imbere y'abo bantu bamuhinyuye abantu bamusuzuguye abantu bamupinze abantu bari kwigisha mbese bafite impaka mu mitima yabo yabakoreje isoni rwose aravuga ati kirema tisha ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe tahe urumva harimo ubutware bukomeye harimo ubushobozi bukomeye harimo imbaraga zidasanzwe ntabwo Yesu yanegosiye ntabwo Yesu yinginze ntabwo yavuze ati ndagutegetse haguruka sha haguruka bakureba rwose bahaguruka naho ngaho bakureba rwose ntibyo bigutegetse uhaguruke ufate uburiri bwawe utahe abivuga mu butware nyine bw'Imana abantu bari aho ngaho bamupingaga bavuga ngo ntabwo bashobora kuba barabona ibyaha Yesu abakorana igitangaza mu maso yabo barakangana bagira ubwoba bavuga ati yewe ibintu birakomeye ibi ni byerekanaho ko Yesu ari Imana Yesu afite imbaraga zo guhagurutsa ikirema kikahaguruka kigataha Yesu afite ubushobozi afite imbaraga zo no kuzura abapfuye Yesu afite ubushobozi bwose kuko ni Imana aha niho twasomye naho noneho uwabikoze atari Yesu ahubwo byakozwe ni umwe mu bantu rwose basanzwe ko uwuzwa imbaraga z'umwuka wera ari we Petero asanga ikirema cyari kicaye ahantu ku irembo ryitwa ryiza ku irembo ry'urusengero cyangwa gisabiriza icyo kirema noneho abantu bakajya bagifasha
Petro ahageze we n'aba ari kumwe ntabwo yari afite amafaranga yo kumuha icyo kirema, akabwira ikirema ati ifeza n'izahabu byo ntabyo mfite, ati ahubwo icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. Mu mbaraga z'umwuka wera ntagifite ubwoba, ntagitinya abantu baje aho ngaho bati noneho baranyica, ntagitinya babandi babambye Yesu. Aravuga ati ndategetse mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. Ikirema kirahaguruka kiragenda. Yesu ahatanga imbaraga nyine z'umwuka wera kuri Petero. Petero akora igitangaza, umuntu wari uremaye ibirenge arahaguruka aragenda. Imana ifite ijambo rero, tujya mutega amatwi mwumve icyo Imana ishaka kubantumaho uyu munsi. Yesu yakoraga umurimo w'Imana bamusuzugura. Yesu yakoraga umurimo w'Imana batamwemera. Yesu yakoraga mu bantu batamwiyumvamo, abenshi ndashaka kuvuga benshi batamwiyumvamo rwose. Yesu yakoze umurimo mu buryo bugoranye cyane, kuko bamwitaga umuntu usanzwe ngo umwana wakomoka kuri Yosefu na Mariya, bakamusuzugura ntibamuha agaciro. Kandi Yesu akababwira ati nyamara ndi umwana w'Imana, ntibabyumve batahubwo rwose biri kwigereranya, kugeza naho mbese bageze bati ntabwo ukwiye kuvuga ko babona abantu ibyaha, kuko ntabwo ufite ubwo bushobozi. Ubwo bushobozi ni ubw'Imana gusa, wa mwana we ntukajye uvuga ibintu nk'ibyo. Mbese bwajujura mu mitima, nibwo yabwikira bati bahagurukanisha aho ngaho bakureba, uhagurukire n'ibyo ubitegetse mbamenye wowe ndiwe noneho. Ati ikirema haguruka utahesha, kirahaguruka kirataha bareba, kirabahagurukana aho ngaho bari barumirwa, baravuga bati byose nubwo tumusuzugura kuri umuntu ntabwo asazwe. Kuko ntawakora ibintu nk'ibi ngibi atari Imana yonyine. Niba ko hari icyo bize, uretse ko batumvaga, ariko hari icyo bize. Yesu akoze kiriya gitangaza. Abakristo benshi rero n'abakozi b'Imana muri rusange, usanga dufite ikibazo nk'icya Yesu. Usanga dukorera muri environoma, itatwumva rimwe na rimwe. Usanga dukorera umurimo w'Imana ahantu yenda twanakuriye, bazi ukuntu twavutse, ukuntu twavukiye mu bukene yenda. Benshi bakaba bazi mu by'ukuri yenda ko nta n'ubumenyi bwinshi dufite, ko dutize cyane nk'abo. Abandi bakavuga bati ariya muntu wigisha nta n'ubwo akize, nta mafaranga agira uriya muntu. Hari igihe dushobora gukora umurimo w'Imana dufite yenda ibitugaragaza ko turi abantu nk'abandi bimwe na bimwe. Ariko hari igihe Imana igaragaza yuko mu by'ukuri nubwo batakwemera, nubwo bagupinga, nubwo bagusuzugura, nubwo batakumva, ariko hari igihe Imana ikora ikintu gituma babona ko mu by'ukuri wahamagawe n'Imana. Petero aha ngaha amaze gutera ikirema ngo gihaguruke, ndibwira yuko gihagurutse hari imyumvire yahindutse kuri bamwe mu bantu babibonye, bakavuga bati ibyo byose ibyo tubonye uyu munsi ntabwo bisanzwe. Petero ategetse ikirema kirahaguruka imbere y'amaso yacu. Tubireba byanze bikunze, Petero yatumwe n'Imana. Ibiro bikaba bigaragaza yuko mu by'ukuri abakozi b'Imana, abantu musenga Imana, mukwiye gukomera mu mitima yanyu. Ntabwo muzasurwa igihe cyose, ntabwo muzacishwa bugufi igihe cyose, ntabwo uko abantu bafata ariko bizahora igihe cyose. Hari igihe Imana izigaragaza, hari igihe Imana izerekana uwo uri we, hari igihe Imana izakuvana mu mwanya urimo wo gusuzugurwa ikakwicaza mu mwanya wundi w'icyubahiro. Hari igihe Imana izakora ikintu kibemeza abo bantu, hari igihe Imana izemeza abantu ko ari we waguhamagaye. Aha ngaha Yesu nubwo bamusuzuguraga, ariko aha ngaha yabakoreye ikintu, niba bari bafite ubwenge buzima, yabakoreye ikintu cyagomba gutuma bavuga bati nubwo tumusuzugura kuri umuntu ntabwo asanzwe,
none se utwa bako ntago yabaraba ntibyaha ko hakurikije kirema tureba undi wabishobora ninde eh ubora umva ko Yesu isaha ikindi kimwe mu byatumye abantu bamwe bagomba kwemera Yesu ko mu byukuri adasanzwe hari ikintu Imana igikora kemeza abantu ahangaye Imana yakoze ku buryo bemera ko Yesu ari Imana yihinduye umuntu hari imyumvire yahindutse kuri bamwe nubwo yenda binangiye ariko bavuze bati ibyo byose kinakoze ntawe gisanzwe ndasenga Imana bakozi b'Imana bantu mukijijwe bantu musenga mu izina rya Yesu ndi gusaba Imana ngo Imana ikore ikintu kiyemeza abantu ko mwahamagawe ndashaka ngo Imana igukore ikintu cyemeza abantu kuri umukozi w'Imana uyu munsi Imana yampereje kuri Pentecote ngo ubwire abakozi banjye ubabwire ko hazabaho igihe cyangwa ko hagiye kubaho igihe Imana igiye gukora ikintu cyemeza ko we mukozi w'Imana wahamagawe kuri umukozi wahamagawe n'Imana abantu babyemere babishaka batabishaka hagomba kubaho ikintu cyemeza abantu Imana ikora ikintu cyemeza abantu kuri umukozi w'Imana Imana ikora ikintu cyemeza abantu kusenga Imana Imana ikora ikintu cyemeza abantu ko wahamagawe n'Imana Imana ikora ikintu cyemeza abantu ko baturanijwe n'Imana Imana ikora igitangaza gituma abantu bashima Imana kandi bavuga ko ari yaguhamagaye Imana ikora ikintu cyemeza abantu uyu munsi Yesu yakoze ikintu cyemeza abantu ko atari umuntu usanzwe aravuga ati wakirema we ndategetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe Yesu abivugira imbere y'abantu bavuraga mu mitima yabo abantu bavugaga amagambo mu mitima yabo biburanya abantu bavugaga ibintu byinshi basuzuguye Yesu bavuga ngo muramwumvira iki ko ari umuntu nkatwe ariko Yesu aravuga ati kugira ngo mumenye ko umwana w'umuntu afite ububasha bwo kubabarira abantu ibyaha hano ku isi ndategetse wakirema we haguruka ufate ingobyi yawe utahe uwo mwanya ikirema kirahaguruka gifata ingobyi yacyo kirataha abantu bareba n'amaso yabo abantu biyumva ibyo Yesu avuze Yesu avuga ati ndategetse ntabwo avuze ngo ndakwingiye avuze ngo ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe bakureba ntabwo Yesu yategereje ko abantu baza kugenda Yesu yavuze ati bahagurukane bakiri imbere yawe ubagendane bakureba kandi babonye ko yagiye ubitegetse bamenye ko umwana w'umuntu afite ubutware bwo kubabarira abantu ibyaha reka nsome mu gusoza ngo maze Yesu amenye ibyo biburanya arababaza ati muri buranya iki mu mitima yanyu icyoroshye ni ikihe ari ukuvuga nti ibyaha byawe urababariwe cyangwa nti byuka ugende ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira ikirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe uyu munsi ndagira ngo Imana igira ibintu byutsa mu rugo rwawe ndashaka ngo Imana igira ibintu byutsa mu buzima bwawe ndagira Imana igira ibintu byutsa mu mibereho yawe ya buri munsi ndagira Imana igira ibintu ibyutsa igira ibyihagurutsa uyu munsi bibere ikimenyetso n'abandi yuko wahamagawe n'Imana ndi kwinginga Imana mwebwe mukijijwe mwebwe abakozi b'Imana ngo Imana igukoreye ikintu uyu munsi Imana igira ibyihagurutsa Imana igira ibyutsa kugira ngo byemeze abantu ko hamagawe n'Imana ngiye gusenga Imana niba ubyemeye gutyo ufitanye nanjye gusenga isengesho Mwami Yesu wakoze igitangaza kiriya gihe abantu ubwo bari binangiye ariko wategetse ikirema kirahaguruka imbere y'amaso yabo barabibona mu by'ukuri abantu benshi niko ntekereza baravuze bati nubwo tumusuzugura ko uyu muntu ntabwo asanzwe ndetse bamwe bavuga ko bahita bemera ko ari umwana w'Imana byanze bikunze hari ababyemeye uyu mwanya rero mpaye ijambo mwami kugira ngo ubwire ubwoko bwawe mbwire abakozi bawe mbwire abantu basenga mbwire abantu bakijijwe mbwire abantu basenga mu izina rya Yesu mbwire abantu mwami Yesu bagufata nk'Imana bakubaha
ariko bafite ikintu kigenda kibasuzuguza muri sosiyete ikintu gituma abantu batabemera ikintu gituma abantu babashidikanyaho ikintu gituma abantu babapinga ndagira ikintu kivaho uyu munsi mu izina rya Yesu ndabinze mwami Yesu kugira ngo ugire ibyo uhagurutsa gira icyo uhagurutsa gira icyo ubyutsa uyu munsi ku mukozi wawe ku mwana wawe kugira ngo abantu bamenye ko ari wowe wamuhamagaye bikoreye kwiyaka icyubahiro Yesu ubikoreye mu nyungu zawe Yesu kugira ngo ugire ibyo uhagurutsa gira ibyo ubyutsa ku bakozi bawe ku mwana wawe ku mukozi wawe uyu mwanya bibe ikimenyetso cy'uko wamuhamagaye ndinginze mwami Yesu kugira ngo isoni abantu bakorwaga ari abakozi bawe ari abantu bawe bagusenga amanywa n'ijoro uyu munsi ziveho mu izina rya Yesu ugire ibyo uhagurutsa gira ibyo ubyutsa ku bakozi bawe kugira ngo bamenye abantu bamenye yuko ari wowe wahamagaye kandi byabaje mu izina rya Yesu amen bagabe bigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si